Ikanombe mu busanza urusengero rwa mbere rumaze gusenywa mbese rugeze ku butaka hasi. Wakibaza ngo bigenze bite ese nurwaye hehe? Kurikira inkuru rero hanyuma wumve uko bigenze. Ni gute waba ukurikirana itangazamakuru, ugakurikirana YouTube channel, ugakurikirana amakuru abatambuka umunsi ku wundi, ukaba utazi iby'isenywa ry'uru rusengero ruherutse gusenywa, rugashyirwaho amamashini, rugashyirwaho abantu bagiye batandukanye bashinzwe gusenya uru rusengero bakarushyira hasi. Ngira ngo ndaza kubikwereka ku mafoto ndetse ndaza kugushyiriraho n'agace gatoya ka video kumwe muri bagenzi bacu baba bakurikirana utuntu n'utundi tuba turimo tubera mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se no mu bisata bya gospel cyangwa no mu bindi ndibuze kukabashyiriraho gatoya n'ijwi rye cyangwa se amashusho gusa hanyuma mu byukuri muri buze kuyibona. Ako ndaba ngashyiriyeho kugira ngo wowe utarakurikiranye iby'uru rusengero uze kumenya impamvu nje kugira ngo nkubwire cyangwa se ndukubwireho. Iyo urebye mu bitangazamakuru cyane cyane nko ku gitangazamakuru cyitwa igihe.com kimwe mu bitangazamakuru hano mu Rwanda byandika amakuru aba yizewe, amakuru baba bafitiye gihamya neza, usangaho inkuru ndetse no mu bindi bitangazamakuru. Ariko reka mbabwire icyo nshatse kuvuga kuri iri senywa ry'uru rusengero. Mu bisanzwe uru rusengero rwitwa Light of Jesus, rukaba ari uru rusengero mu byukuri rw'umudamu witwa Uwamariya Consolé, uzwi cyane ku mazina ya mama Ito. Uru rusengero mu byukuri rubarizwa cyangwa se rwabarizwaga mu mudugudu witwaga cyangwa se witwa Cyurusagara, aha ni mu kagari ka Kanama ho mu murenge wa Kanombe, birumvikana ni mu mujyi wa Kigali. Aha hantu rusengero rwari ruri, uyu mwanya tuvugana hasigaye imbuga gusa. Nuza kureba ku mafoto cyangwa se kuri ako gace ka video uri buze kubona hasigaye imbuga yonyine rwose. Mu byukuri ubwo umunyamakuru umwe mu banyamakuru baba bizewe kandi bazwi hano mu gihugu cy'u Rwanda bakorera mu gice cy'itangazamakuru ryandika, ubwo yageraga hariya hantu urusengero rwari ruri, mu byukuri yagerageje kuvugana n'uyu madame Uwamariya Consolé ariko yanga kugira ikintu atangaza. Ndagira ngo nze kugenda ngusomera neza aya makuru. Uyu munyamakuru yaragize ati, ubwo twageraga hari hubatse urwo rusengero twahasanze abaturage bahaturiye bavuga ko nabo batunguwe n'ibyabaye, gusa kandi hari nabemera ko urwo rusengero rwari runini ariko rwari rwubatse mu buryo buteye impungenge, kuko hari naho inkuta wabonaga ko zasadutse. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Karama cyangwa se Karama, urwo rusengero rwari rwubatsemo uwitwa Bayingana Pierre Claveri, ubwe yiyemerera ko urwo rusengero ari bo inzego z'ibanze arizo zarushenye, nyuma y'uko bari baramaze igihe basaba uyu Uwamariya Consolé kwisenyera uru rusengero, ariko mu byukuri uyu Uwamariya ntiyabyemera. Banyarwanda namwe mudukurikirana muri hirya no hino, murabizi namwe ubwanyu uko bigoye kugira ngo umuntu abe yakubwira ngo isenyere inzu wubatse hanyuma ngo ube wayubaka.
ngira ngo ayo maboko nawe ntiwayabona abaye ari wowe, kuko murabizi ko kubaka inzu ku butaka bw'u Rwanda ni ibintu biba bihenze cyane, biba biri hejuru by'umwihariko noneho urusengero rutwara ubushobozi buri hejuru cyane, butwara ubushobozi bwinshi kugira ngo umuntu akubwire ngo rero rwisenyere, birumvikana biragoye. Ariko kuki ndimo mbasomera cyangwa se mbabwira aya makuru, ariko nkagenda nyasobanuraho mu buryo bwitonze, ngerageza no kuyasesengura cyangwa se gusesengura iyi nkuru, ni kugira ngo ba bantu barimo cyangwa se bajya bakwirakwiza ibihuha bakavuga amakuru atizewe, amakuru ariho ivumbi, mu by'ukuri wowe wakurikiranye, wowe udukurikirana, wowe ukurikirana Ubugingo TV1, ujye wumva neza ko amakuru nayaguhaye mu buryo ariko bwizewe, mu buryo bwuzuye. Kandi yagize ati n'urusengero rwari rwubatse mu buryo bw'akajagari, kuko rwari rufite nka metero 15 z'ubugejuru ariko rutagira inkingi. Ikindi cyagendewe nuko nta cyangombwa rwubakiweho, yewe nta n'umwenjeniyeri uzwi warwubatse, ku buryo nibura twari kugira icyizere ko abantu barusengeramo batekanye. Twabonaga rwateza ibibazo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kuko rwubatswe mu byiciro bagenda bongeraho ikindi gice. Mukurikirana aya makuru neza muyumve, urusengero nta byangombwa rwari rufite. Ariko reka nibaze gatoya, mbega uru rusengero hariya ahantu mwakariye akagari rwari ruhamaze igihe kingana iki? Ko iyo urebye ubona ari urusengero rwari rumazeho igihe, ubona ko ari urusengero nyine rumenyereye rusengerwamo, mbese bigenda bite kugira ngo umuntu abe yakubaka urusengero, arwubake mu buryo adafitiye icyangombwa, arwubake mu buryo bw'akajagari, arwubake mu buryo rutujuje ibisabwa, rukamara ahantu ku musozi mu murenge cyangwa ku kagari umwaka umwe, 5, 10 ni urugero, hanyuma ku mwaka wa 11 uru rusengero cyangwa iyi nzu ikaba yasenywa, ariko bakaza gusanga ngo uburyo yubatswemo ngo nta byangombwa, ngo ikindi yari yubatswe no mu buryo butemewe. Ese uyu muntu aba yarubatse nijoro, aba yarabanje agasinziriza abantu akabatera fenerga none akabona kubaka, mbese aho hantu aba yarahubatse nta buyobozi bwari bwahagere, bwari bwatorwe? Iki ni ikibazo umuntu yakibaza, atari uburyo bwo kurwanya ibyakozwe, ahubwo ari ukwibaza ngo ese biba byaragenze bite, uyu muntu aba yaraciye hehe, aba yaranyuzehe ubuyobozi bw'umurenge? Ko tuzi ko no kubaka tuwarete byonyine ubisabira icyangombwa, kandi ari inzu itagaragara, bigenda bite kugira ngo umuntu abe yakubaka urusengero rungana gutya noneho arwubake nta cyangombwa yahawe? Kigeretse kuri ibyo, ese urusengero ni ikintu umuntu umufundi wese yidumbukiza agapfa kubaka, cyangwa ni ibintu bisaba ko haba hari umuntu uzi ibintu bigendanye n'iby'ubwubatsi nk'aba ba engineer, hanyuma agapima ku manywa y'ihangu, bagashomba amabuye, bagashomba ibiti, everybody, buri kintu cyose cyubaka inzu? Hano hantu buri wese wenda yahatekereza, ariko nanone nubwo wahatekereza ugomba kumenya kuko ariko kuri ijambo ryavuzwe n'umuyobozi, iryo riba ariko kuri. Wenda ukwibaza wakibaza, ariko ntabwo ugomba no guhinyura ibyo yatangaje, kuko ibintu amategeko aba yakoze yabanje gukorera ubugenzuzi biba ari byo kuri. Reka dukomeze turebe, nagize ngo mbagezeho aya makuru kubera ko aya makuru ni amakuru yizewe. Ugomba kumenya ngo ubundi mbega ni iki cyateye ibi bintu, ni iki? Hari ibintu umuntu ajya avuga ngo menye ngo icyihishe inyuma ngo yisenywa cyangwa ingo ry'ahantu ni iki? Umva ikibyihishe inyuma, umva icyari cyihishe inyuma cy'isenywa rya ruriya rusengero ni iki ngiki? Bayingana yakomeje avuga ko ubuyobozi butabyutse
bufata icyemezo cyo kuza kurusenya butabanje kumenyesha nyiri urwo rusengero. Ati urusengero rwari rufunze muzitujuje ibisabwa, ariko rwo dusanga rugomba gusenywa. Twandikiye nyirarwo tumuha n'iminsi itanu yo kurwisenyera, ariko iyo minsi irarenga. Iyo iminsi twamuhaye yo kuba yarusenya irenga, ariko yarabitangiye, twari kumureka agakomeza kubyikorera ku muvuduko wabo yahaye akazi, ariko ntiyigeze abitangira. Ubuyobozi twafashe icyemezo cyo kohereza abantu baza kurwisenyera. Amakuru aturuka mu baturiye urwo rusengero nuko nyirarwo yaraherutse gusabwa kuvugurura ubwiherero, arabikora, ariko ngo batunguwe no kubona baza gusenya urusengero rwose. Ibi nabyo bayingana yasobanuye ko yasobanuye uko byagenze, ati ubwo bwiherero ukuntu yabwubatse ni kwa kundi twasuraga abantu n'ubwiherero tukabukemanga, nabwo bufite ibibazo. Ubwo twatirimukaga yahise atangira kubwubaka, ariko niba afite icyangombwa cyo kubwubaka akitwereke. Aha, uyu muyobozi yakomeje asobanura impamvu yo gusenyura urusengero. Ati n'urusengero rutari rwujuje ibisabwa byonyine byaba karengane. Tumubujije kubaka urundi, ariko ubu yemerewe kwaka ibyangombwa agatangira bushyashya, kuko aho rwari ruri si mu manegeka. Ikibazo, rwubatse mu kajagari ariko nanone si mu manegeka. Hano harimo ikibazo kabisa. Yakagombye kuba asana nibura uru rusengero, akarusana ruhagaze, kuko kubona icyangombwa cyo gusana bishobora korohera umuntu kuruta kuba yabona icyangombwa cyo gutangira hasi. Icya kabiri, urusengero ruri mu ifunga, narwo ruri muzafunzwe, ariko banarushenye ari mu gihe cy'ifunga ry'isengero. Bamubwiye gusana ubwiherero, usibye ko umuyobozi abihakana, ariko kandi nanone ageze hirya ati urusengero nubwo rwari rwubatse mu kajagari ariko ubu yemerewe kongera kubaka, kuko aho rwari rwubatse si mu manegeka. Aha, uwo munyamabanga nshingwabikorwa yongeyeho ko urwo rusengero atari rwo rwasenywe rwonyine mu kagari ayobora, kuko n'urundi rwitwaga ishyanga ryera rwasenywe, kandi ko ba nyirarwo nta kibazo babigizeho kuko babibonaga ko rutujuje ibisabwa. Izo nsengero zombi kandi ngo izo zagombaga gusenywa zonyine mu kagari ka Kanama. Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu yatangaje ko igenzura ry'insengero mu gihugu hose mu gihugu hose ryageze ku nzu zisengerwamo 14,994 zikoreshwa n'amadini n'amatorero atandukanye, risiga izirenga 9,000 zifunzwe kubera kutuzuza ibisabwa. Ni mu gihe inyubako 336 zisengerwamo basanze zitemewe bitewe naho ziri cyangwa uko zimeze, zitazakomeza gukorerwamo ibikorwa by'amasengesho ahubwo zigomba gusenywa. Hanyuma ndagira ngo twerekeze ku musozo w'iyi nkuru narindimo mbagezaho, ariko dufate umwanya wo kuyitekerezaho, ariko ntabwo turibuze gutekereza duhinyura. Nongere mbisubiremo, hari abantu bajya bapfobya cyangwa bagahinyura iby'ubuyobozi bwakoze, ukabona wagira ngo basa naho bigaragambije. Oya, ntabwo ari byo. Ahubwo twibaze, ese koko umuti wari uhari nuko uru rusengero rwagombaga gusenywa?
nicyo gisubizo cyonyine cyari gisigaye. Ese kuba umuyobozi yarahagarikiye cyangwa kohereza abasenyi urusengero akabasubiye inyuma agatangaza ku rusengero rwose aho rwari ruri nta kibazo ariko ko yakongera karwubaka. Ibi bintu mu byukuri banyarwanda bantu mukurikirana social media bantu musenga ibi bintu wabibona ute cyangwa se wowe ubwawe ku ruhande rwawe urabibona ute? Reka tuvuge tuti nyamuneka dukomeze gukomeza gukurikirana amakuru agace ku kandi, ariko mu byukuri ntabwo byoroshye kugira ngo umuntu agusengere urusengero kandi rwarakuvunye nyine birumvikana, ariko nanone amategeko n'amabwiriza bigomba gukurikizwa. Kindi kigeretse kuri ibyo, niba leta ivuga iti ibi bintu ntibikwiriye ahantu nihabi hari ibibazo, abantu twese ni byiza ko nkabitsamuye tubyumvira icyarimwe. Rero reka mbasezeranye gukomeza gukurikirana aya makuru yacu. Ubugingo TV1 nibwo mwari kumwe, hanyuma jyewe ndari nari JP. Reka ngusabe gukanda subscribe, wowe utarakanda subscribe, ngusabe utarakora kukazogera gafite amatwi ukoreho, kugira ngo mu byukuri ujye uhabwa imenyekanisha yuko hari ikintu dushyizeho kandi izajya iba ari inkunga ikomeye. Niba unejejwe n'ubutumwa cyangwa se indirimbo cyangwa ijambo ry'Imana cyangwa ubuhamya, gerageza nyabuneka ukore share mugenzi wawe ubwo butumwa. Ikindi kandi ndabararikira gukomeza gukurikirana Bugingo TV1, mbasezeranya ko vuba cyane indirimbo yitwa Jya Witondere Ejo iribuze kubageraho. Vuba cyane, vuba cyane. Murakoze cyane, murakarama.